muraho kambanze mbasuhuze mbifuriza ibihe byiza cyane cyane ku Buskuti reka mbasuhuze mu ndamukanyo yacu ngira nti Buskuti imbere heza mbahe nikaze kuri YouTube channel yacu ya Rwanda Scout Association aho tugiye kujya togeza ibiganiro bitandukanye ngira ngo murabizi kubera iki cyorezo cya COVID-19 cyatuziye hashize iminsi tudahura rasambuloma n'izikiba amahuriro ntiyemewe ariko hari icyo dushobora gukora mu gihe tugitegereje yuko bigenda neza ibintu bigasubira uko bigasubira ku murongo tukongera tukemererwa guhura ngira ngo mbonereho n'abasabe abaskuti muri rusange gukomeza kwirinda ikwirakwizwa rya COVID-19 mwubahiriza amabwiriza mugakaraba intoki inshuro nyinshi mugoresheje isabune cyangwa umuti urimo alcohol mukirinda kwegerana byaba ngombwa ko mugiraho mujya mugasiga intera ya metero cyangwa metero n'igice uko mwongera intera ni nako mwongera kwirinda ikindi mukibuka kwambara agapfukamunwa igihe cyose mugiye mu bantu benshi uyu munsi rero nje kugira ngo tuganire ku ngingo ikomeye kandi ifite uburemere mu migendekere myiza ya gahunda z'umuryango w'abaskuti mu Rwanda ndetse no ku isi hose abakuze rero tuvuga hano ubundi nkuko bizwi umuryango w'abaskuti n'umuryango w'abana n'urubyiruko abana n'urubyiruko ubwo ni kuva ku myaka 6 kugeza kuri 25 mu Rwanda ariko tuvuga yuko ubundi nta mwana urera undi ahangaha rero nkagira ngo mbanze mvuge ngo kubera iki dukeneye abantu bakuze bagira uruhare mu muryango w'abaskuti haba mu Rwanda ndetse no ku isi hose icya mbere ni uko abana ntibirera kandi haba hari abantu benshi barezwe mu muryango nawe urimo bagiye barerwa bagakura iby'umuryango wabagejejeho uyu munsi akaba ari byo bituma barabo baribo byaragize uruhare mu byo mubo baribo uyu munsi habwo iby'umuryango w'abaskuti ukora ari byo byonyine kuko biza byunganira uburezi bwo mu ishuri ndetse n'uburere abantu babaravanye mu miryango ariko uyu munsi uvuze yuko wabaye umuskuti ukaba umuskuti muzima ukabibamo ukaba uyu munsi nta kintu byagusigiye ubwo waba warabaye umuskuti wenda mu gihe kitari cyo cyangwa abari abayobozi bawe icyo gihe hari icyo batagukoreye tukavuga ngo rero abo baskuti abo bakuze dukeneye mu muryango w'abaskuti mu Rwanda ni bande icya mbere abo turi guhamagara abo ndimo gushaka kubwira uyu munsi ni mwebwe mwawurerewemo ni we wawurerewemo uyu munsi wasubira inyuma ukavuga utariko iyo najyaga muri rasambulema uwo munsi akaba ari ngiye uri bwanime byamaraga mu bwoba bwo kuvuga mu bantu benshi uyu munsi ukaba uri diregiteri w'ikigo kubera yuko ufite izo leadership skills kwa ufite ubwo bushobozi bwo kuyobora uyu munsi ukaba uri umunyamakuru w'igihangange wandika inkuru umuntu yayisoma kumva umubwiye ibintu byabereye inyabino ni akamera nkaho yigereyeyo ibyo bintu hari uburyo wabivanye muri izo activity wagiye unyuramo mu muryango w'abaskuti mu Rwanda uyu munsi ushobora kuba uri mwarimu abo mwiganye methodology abize normal primaire ubwo ndanabasuhuje kuko nanjye niyo nize ariko ugasanga ibyo wize muri normal primaire hari icyo ubuskuti bwongeyeho uyu munsi wajya gutegura isomo kubera ibintu waboneye mu ngando kubera amahema warayemo kubera za sorti wagize kubera ibiganiro wagiye ugirana n'abandi baskuti ugasanga hari akantu karenze kuri normal primaire kuri psychopedagogy wize ugasanga wize comptabilité ariko uyu munsi kubera yuko wabaye umuskuti ugasanga ufite ubunyangamugayo butuma uyu munsi kigo gifunga mu minsi itarenze ukwezi ahandi bakaba baraguhamagaye ubwo bunyangamugayo wavanye mu baskuti ugasanga uri umukinnyi wa football cyangwa wa volley cyangwa uri umuhanzi ariko wajya guhanga mu bihangano byawe ukibuka yuko hari ibintu wize hari ubunyangamugayo wize hari indangagaciro wize ukaba wahanga ibintu ku buryo n'umuntu yumva igihangana kumva waba uri gukina ukibuka ko twize yuko umuskuti ari inshuti ya buri wese akaba n'umuvandimwe ntugende uvuna abantu kubera ko ya mahame y'abaskuti yakugiye nkavuga ngo rero uyu munsi ko ibyo bintu wabigezeho why do you break the chain kucyuhagarika transmission y'ibyo bintu ubundi kwisiriho
urugemwe rurahingwa rugakura rwamara kwera rugatanga izindi ngemwe wenda tuvuge urugemwe rwa avoka iyo uweje iyo avoka kugira ngo ibeho habanze urugemwe urubuto ruratewe rurazamutse rureze rugeze igihe ya avoka igeze igihe cyo kuribwa icyo gihe cyo kuribwa iyo imaze kuribwa rwa rubuto rwakabaye ubundi rwongera rugaterwa rukabyara izindi avoka none wowe ku myaka 6 ku myaka yawe 10 ubaye mu ruveto utangiye uri chef uri seasonier uhagarariye season y'abantu 6 urazamutse ubaye mu ecrere junior utangiye gutegura ingando ubaye mu ecrere senior ugeze muri université uragraduatinze ubuskuti ubusize ku ntebe y'ishuri hanyuma uburyohe bwawe igihugu cyangwa isi izabwungukiramo iki uyu munsi nkaba nagiraga ngo rero tuganire uruhare rwanyu n'uruhe niyo ari nayo mpamvu nshaka kugira ngo tuvugane se waga mwagaruka aha rero nashaka kubanza kubaha igiparo giheruka kumbaho nari ngiye mu nama ariko ngenda nambaye iyi myenda kuko ndayikunda cyane hari byinshi kwambara uyu mwenda byatumye mba umuskuti bituma ngeraho njya nkunda kubivuga mu biganiro byinshi byo nagiye nkora ku yandi mateleviziyo cyangwa no kuri radio kuwambara bimpishemo nawe kandi ndabikwifuriza niba warigeze kwambara furari harimo abashobora kuba barazambaye zikiri jaune na move tutarazana izingizi nyaboneka gira ugaruka wongera uyambara uyu mwenda uraryo so ngeze ku kibuga cy'indege umuntu arandeba ahita nsuhuza agiye kundi kunchekingira muri passport ahita areba hano abona ndi commissaire general ahita nsuhuza ambwira izina rye ntago wenda ndi burivuge ahita mwina ngo komise nguzi ko nabaye umuskuti kera ntirekada none se ko usezerana wavuze ngo iki unyine ngo naravuze ngo skute njuru skute tujuru nibiki wakurumva ngo inshingano ndambwira buretse gato inshingano ntugira weekend ntujya mu misa kora samburoma n'ubundi akenshi mwazikoraga muvuye mu misa hirya ya hari abandi bantu babiri bakorana muri departement imwe undi nawe ahitaza ngo ngo umwana ngo niwe zebres ndarivuza ariko nta n'ikibi kirimo undi nawe ahita avuga ngo nanjye nari umuskuti avugana totemeye undi aturuka hirya babaye batatu ndabwira nti muzi n'ibindi nuko indege yansiga nitwari kuba dushinze inite hano ndabwira nsi mwarigeze na rimwe muganira ko mwabaye abaskuti atirekada nese byarababihiye baramwe neza byari kuba byaratubihiye tukaba duhise tubihuriraho hano ndangije mbasigira umukoro ndabwira ngo none se ubwo buryohe mwavanyemo icyo gishyuhirane mwavanyemo murumva uyu munsi abana bari kuvuka uyu munsi turi kugera tugira ibibazo by'urubyiruko abana barimo kunywa barimo kujya banywa ibiyobyabwenge bafite imyaka 9-10 mu maraporo ya polisi bababishye barabivuga abana b'abakobwa bari gutwara inda ku myaka 15 abana bari kuva mu mashuri kubera yuko uretse imibare n'ikinyarwanda n'igifaransa na za fizike na shimi nta kindi kintu gituma ishuri ribaryohera twebwe twabaga uvuga uti hari ingando igihembwe kirangiye hari ingando nta mujene washoboraga kuva mu ishuri hari ingando tukavuga ngo kwa 6 hari piste ugakora uko ushoboye kugira ngo bataguha weekend ugataha mu rugo je de piste kazaba utari ku ishuri uyu munsi ibyo bintu birimo kubura ndababwani rero kuba mwarabonye ibyo bintu mukabyishimira mukaba mubonye uniforme mukazira icyarimwe muri 3 birakenewe yuko icyo gishuhirane ubwo burere ubwo bumenyi n'ubwo bushobozi mwabonye tubufata tukaitara ntiturizimye tukarihereza n'abandi bantu barambwira ngo tuzabitekerezaho duhana nimero ariko ntago murampamagara ntawongeye kumvugisha wenda wabona nyuma barashatse amayinite bajya gukoreramo kavuga ngo rero ni inshingano zawe niba warabaye umuskuti ukaryoherwa ukabona hari ikintu byakugejejeho ni inshingano zawe uyu munsi ko utuvugisha ukagaruka mu muryango ntago twabura icyo udufasha kandi kikatukakimarira abana b'u Rwanda ndetse n'isi muri rusange impamvu nateguye ino video ni ukubera ko mu minsi ishize twakoze plan strategique cyangwa icyerekezo cyacu cyo kuva muri 2019 kugeza muri 2024
Vision yacu cyangwa icyerekezo kugeza muri 2024 kivuga ko umuryango w'abaskuti mu Rwanda uzaba ari umuryango w'icyitegererezo mu gutanga uburere ku rubyiruko rw'abana b'abahungu n'abakobwa tugafasha abana n'urubyiruko 100,000 kuba abaturage beza bagira uruhare mu mpinduka nziza mu miryango yabo kandi tukabikora byose tugendeye ku ndangagaciro nyarwanda duhuriyeho. Uyu munsi tuvuga ko dufite abaskuti 40,000 abona n'urubyiruko rurerwa ndetse n'abakuze barimo batwebwe turi mu muryango. Iki cyerekezo 1924 ni icyerekezo gisaba imbaraga nyinshi, ni icyerekezo gisaba abantu benshi. Uyu munsi rero ntabwo naba mbeshye mvuze yuko uruhare rwawe ni rutajyamo nk'umuntu warerewe mu muryango, nk'umuntu uzi ibyiza umuryango watugejejeho. Iyi ntego bizatugora kuyigeraho, bizatugora ariko tuzayigeraho. Se wowe ntiwazishimira yuko tuyigeraho warayigizemo uruhare? Aha rero reka mvuge noneho, ese ko ndi kubabwira ngo nimuze ari ba zebra bo ngabo twahuriye ku kibuga cy'indege ari abenshi ndabizi iyo duhuye muhita mumbwira amatoteme yanyu yanjye ni fakosheka ingenieur hari abo duhura agahita ati njyewe ndi girafe sérieux undi akambwira ati njyewe ndi manguste entrepreneur undi akambwira ati ndi albatros géant undi akambwira ati njyewe ndi amenya ntabwo riye tugira ngo njye ndi riyomesha muzazihindura ariko umuntu navuze muri iki gihe kwa muntu yakanga ngo ari mesha muzagende mushaka n'amakarifikatif agize ariko nta ushobora kuyihindurira nukenera kuyihindura uragaruka kutureba ariko izo toteme muri kuzimarisha iki ni nko kufite moteri ya vewiti ukayicukura mu gikari ukayitaba sinza abajya basoma bibiliya muribuka abagabo Yesu yahaye amatarento Yesu yatanze umugani w'umuntu bahaye amatarento umujyama aragenda afata nangahe niba ari 2 niba ari 5 harayataba shebuja agarutse ngata amatarento naguhaye ari hehe tipa ry'imino none se muvane niba warabaye umuskuti uyu munsi ukaba uri diregiteri generali harimo abo nimvuga diregiteri generali barajya biyumva ndabaza uyu munsi ukaba uri diregiteri w'ikigo cy'amashuri uyu munsi ukaba uri padiri mukuru wa paruwasi naye ni tebaskuti hari kandi uyu munsi urimo kuvuga omeri urimo gusobanura ivanjiri uyisobanura kubera ko hari uburyo wize gutera ibiparu hari uburyo wize expression orale hari uburyo wize kubwira abantu bakumva hari igihe ugenda ugahura n'umupadiri mumbabarire ni ukuri kandi birazwi padiri agasobanura ivanjiri iminota nka 15 yagera ku minota w'9 abantu batangiye gusinzira abananirwa kwihangana bagiye no kuri za WhatsApp na za social media ukajya ahandi ukabona padiri avuze omeri asobanuye ivanjiri iminota 45 ubona abantu bakurikiye nta ureba hirya ngo arebe hino iyo mpageze ndamureba wowe kuba yarize mu iseminari it's obvious ariko noneho nk'abantu wowe uri wabaye n'umuskuti cyane cyane ko mu bigo by'abihaye Imana bakunda no kubigira bumwe mu buryo bwunganira amasomo so ngaho rero nimuze ba zebre ba manguste ba rubatrosi ba krisere ba fakoshere bose n'ayandi na za rinoserosi nimugaruke mbereke rero dufatanye imirimo rero dushobora gukora imirimo ihari y'abakuze mu muryango ni iyihe nkuko natangiye mbivuga nta mwana urera undi dukura mu muryango twakuze chef dinite mu kigo cy'ishuri ari umwana urimo w'umuskuti ubikunda uri shapu kurusha abandi wazanga kenshi uzi indirimbo nyinshi niwe bagize chef dinite ariko ubundi nta mwana urera undi kuko abakiri mu gihe cyo kwiga abakeneye kwikonsantara ku masomo ahubwo tuba dukeneye umuntu w'umwarimu wabibayemo bikunze agafata umwanya akaba ari ubayobora abenshi muri mwe rero abo abumva babishoboye baza tukabaha amahugurwa ko kugira ngo unayobore unite kugira ngo ugire titre ya unit leader ugomba gukora amahugurwa ya wood beach na amahugurwa akorwa iminsi nk'itanu-itandatu muri weekend wenda nk'imwe iri pro mu gihe cy'ingando ikorerwa mu ngando iyo uyirangije tukaguha 2 bichette
tukaguha na furari ya Jiruel njya muyibona idasa n'izi ngizi zisanzwe ugatangira ukaba chef d'unité ugafata abana unité ukabayobora ukaje bategurira amahugurwa ukabageza ku byiza nayo wagezeho ayindi myanya ishoboka dufite uvuye kuri unité dukenera dukenera abayobozi abahomoni abapadiri rwose abantu bari mu maparuwase warabaye umuskuti turagukeneye uze abo bana nibaza mu misa ku cyumweru muhakorinite kuri paruwase ubaganiriza inshingano ku mana ubigishe wasobanura uburyo umuntu ashobora kuba umuskuti mwiza bikanamugeza mu ijuru kuko birashoboka wenda nzabivugaho mu kindi kiganiro cyangwa umwe mu bo dufatanyije kuyobora azabivuga ubigisha uburyo ashobora kuba umukristo mwiza bikanamufasha kuba umuturage mwiza aho ngaho naho ni inshingano zimwe dushobora kubaha tugira inzego z'ubuyobozi ku rwego rw'uturere buri karere kaba gafite abayobozi uyu munsi hari abahari ariko ejo bashobora kuzaba batagihari dukeneye abantu babaye mu bintu babizi babikunze bashobora kuza bakayobora uturere ukabuga utaka karere nkagezemo karimo unité 2530 reka izo ngizo zibanze zikore neza manda yanjye y'imyaka 4 izajya kurangira harimo unité 50 nibyo bizadufasha kugera kuri bya 100,000 by'urubyiruko rw'abaturage beza bigirira akamaro bakagirira imiryango yabo ndetse bakakagira n'igihugu muri rusange dugira amakomisiyo atandukanye ku rwego rw'igihugu murabizi nta ONG ibaho idafite inzego runaka tugira komite za audit tugira komite za discipline tukagiranye muri amakimbirane izo zo ziratorwa ariko dufite komisiyo zindi nyinshi dugira komisiyo zo kumobiliza amafaranga kushaka amafaranga ibintu dukora n'uburezi ariko bisaba amafaranga nubwo tudahemba ariko dukenera n'ubushobozi bw'amafaranga iyo tugiye kohereza umuntu guhugura imusanze iyo tugiye kohereza umuntu guhugura za gicumbi abakeneye ubushobozi bw'amafaranga tugira komisiyo rero ikora ibyo ngibyo wabona urumuskuti warabayemo bukakuryohera bukagufasha kumenya gutegura imishinga uyu munsi ukaba ushinzwe funds mobilization muri ONG runaka ukaba uri plana wa karere ukaba uri plana muri minecofine cyangwa mu yindi ministeri ugiye ufata amasaha 2-3 mu cyumweru cyangwa mu kwezi ukagabanya yo kureba arsenali ugashyiramo ukadufasha no kugira ngo abana bacu barumuna bawe nabo batera imbere izo komisiyo turazifite nyinshi nazo zikeneye abantu tugira n'izindi komisiyo zigenda zivuka uko haboneze inshingano nkaba rero najya ngo nongere mbashishikarize ko mwatangira kugaruka ku gicumbi mukagaruka gukora ibyo twasezeranye cyangwa muribuka dusezerana umunsi wa mbere nambara iyi furari yari ikiri move na orange nabyutse nka saa 8 z'ijoro haba ngo ntaza kwibeshya nkasinzira nkagera y'abandi bamaze kuyambara n'uyu munsi we nyambaye nibuka icyo gihe muri 1992 bayinyambika nkumva ndi na fieri yo kuba nambaye furari impuza n'umuntu uri muri endoshine ikampuza n'umuskuti uri muri Tanzania kamuza n'umuskuti uri muri Bolivia tugendera ku ndengagaciro zimwe ariko noneho bikamfasha no kuba umunyarwanda mwiza w'indangagaciro nk'uko nabivugaga witeza imbere hateza imbere umuryango wanjye hanateza imbere igihugu muri rusange ubwo rero wenda ngana ku musozo mushobora kumbaza mutese ko twumva dukeneye ku kugaruka tukagira uruhare mu bikorwa by'umuryango twakora iki byaterwa n'icyo wifuza gutangiriraho ari njye umbajije nakubwira ngo bitewe n'iyi mibare dukeneye cyane unit leaders kurusha uko dukeneye abantu mu makomisiyo cyangwa n'ibindi unit leaders mu ntangiriro ntabwo tugusaba kujya witabira rasamburoma ya unité buri cyumweru cyangwa buri wa gatandatu ariko byibuze utwemerere uvuga uti ngiye uruhare rwanjye nzarukora niyo wavuga uti ndatangira online utubwira uti ngiyewe nabaye umuskuti nabaye chef d'unité njye numva hari umuntu mugakubita ati ngiye nasoye nayoboye chef nabaye chef d'unité ikigeme aha
nkavuga none uyu munsi aba inite y'ikigema aho wize ibaye hwite akanga tumva singiye kukubeshya rwose komiseri si imperukayo gute se ati njye buriya niga muri ETF ni njye wari chef d'unité amenye muri ETF ariko hari mu bakobwa ubwo ni chef tene d'unité ubwo nawe ndamusuhuje yewe niga muri 7 sa muri seminari ndera ati niyo inite yari yahitingaga muri Kigali uyu munsi se bimeze bite uyu nabahamagara ngo babaze ko bafite ingando uhanyure kushobora kubona gukora printing uje kuba printingira kuri website ya Wozim hariho resources zose umuntu akenera ari byo gutegura ingando ari byo gutegura je de piste wabitereshareja ukavuga ute inite nabayemo reka ngende mbashyire byibuze booklet 20 uje ubikora kavuga ngo rero uyu munsi abumva bishoboka muri description ya video turaza gushyiramo link aho buri muntu atubwira icyo yumva ashoboye ariko cyane cyane ubwo harimo nabazashyiramo ibyo bashoboye ariko twe tukabasaba dukurikije ibyo tubona bikenewe cyane ariko icyambere nashakaga kubasaba nuko buri muntu atekereza aho yungukiye aho yinjiriye mu muryango yarangiza akagirana contact n'abo bana n'icyo n'iryo shuri yarangiza agatangira kubafasha akamukababaza inite ndabiza benshi muri mwebwe rwose tujye tubwizanya ukuri aho mugeze uyu munsi nkurikije abo twabanye njatse nahita mvuga nk'abize petit seminaire butare abize twayaga tubasura tubyina uyu munsi abenshi aho muri ndabize utari directeur ni project director utari project director uri logistic manager ntabwo wabura amafaranga amayinite ya 500 mu cyumweru ugahamagara chef d'unité wenda ubuturo cyari muri covid abana ntibarasubira ku mashuri ukamuhamagara ariko cyangwa ugahamagara directeur ukamubwira ute se ko nkigaho ngaho 7 Sado Paul yaba Saint Aloysius Rwamagana yaba Virgo Fidelis nange ubwo nzahamagara save cyangwa kuri fake nzajya nsimbukirayo uhamagara wetse haracyaba abaskuti ese bahura rya rimwe warekipeye ukahanyura ukabasuhuza ukabwira uti narinje kureba uko bimeze kugira ngo abenshi muri mwebwe habongera ngo abo twize mu gihe kimwe abenshi bamaze no kuba abagabo babo n'abapapa dukeneye uko abana banyu nabo bamenya nk'ibyo twamenye bakagira ibyiza nk'ibyo twagezeho tukazabasha kugera kuri uyu mubare dufite abana n'urubyiruko basobanutse bigirira akamaro bakagirira igihugu bakakagirira n'isi muri rusange ubwo rero muri description hasi turaza gushyiramo uburyo bigenda turabashyiramo na politiki ya adults in scouting igenga imikorere y'abakuze bari mu muryango badufasha kurera aribo batwebwe nabandi ngira ngo Baden Powell ni wavuze ngo ubuskuti ni umukino w'abana ariko bategurirwa n'abakuru nibyabana niba turi kurera niba turi gufasha kugira indangagaciro nibo dufasha kuzamuka ariko bonyine ubwabo ntabwo bihagije hakenewe uruhare rwanjye hakenewe uruhare rwawe nimugaruke ku gicumbi rero dufatanye kugira ngo u Rwanda turufashe kugira abana n'abajene 100,000 basobanutse murakoze nongera kubashishikariza yuko niba mushaka kuzajya mubona ibiganiro bijyanye n'ubuskuti hari ibiganiro bisaba bibashishikariza nk'ibi ariko hari n'amasomo atandukanye noneho tugiye kuzajya tunyuza kuri YouTube channel yacu ndabasaba kugira ngo musubscribing mukande nakazogera kugira ngo nitujye tubishyiraho mujye mubibona ikindi muri commentaire waba afite ikiganiro yumva yifuza ko twazamuha dufite equipe y'abaformateur batandukanye yashyiramo muri commentaire haba kuri YouTube channel cyangwa kuri Facebook page cyangwa groupe yacu aho tuzabisangiza abadukurikira bose murakoze rero mukomeze kugira ibihe byiza mukomeze kwirinda COVID-19 kugira ngo vuba hangaha twongere dukomorerwe twongere twisubirire mu buzima busanzwe burimo narasamburema zacu dukunda cyane murakoze ciao bye ubuskuti imbere heza